Ese muraho, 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 muraho? Ndabasuhuje, ndabasuhuje aho muherereye hose. Uwiteka Nyagasani Imana nabishimire cyane. Uwiteka Imana Nyiringabo nabaha umugisha. Imana igira neza, Imana Nyiringoma, Nyiribihe, ni ukuri nibaha umugisha aho muherereye hose. Weho wakoze subscribe kuri Ivan Official, mbaye ngushimiye. Yesu naguha umugisha. Kandi wowe utarabikora, wakora subscribe, ntacyo bitwaye. Ariko ngasetswa n'abantu bareba ibyo dushyira kuri za channels ntibakore na subscribe. Uzi gukora subscribe hari icyo bisaba? Ndugu, ntacyo bisaba, ujye ukora subscribe. Nguko mubibona rwose, aya mafoto arimo gucacana, hari amafoto arimo gucacana ku iyi videwo niko bakorera aya mafoto. Aba basore murabazi, ariko aba basore mwaba mubazi. Uyu musore muramuzi, muramuzi, muramuzi rwose, rwose, rwose. Twagiye muri ka kanya ko gusobanura za ndirimbo zijya zidufasha burundu kabisa. Niko bimeze. Uye umutungo w'ibyo wampaye. Yego, umutungo w'ibyo wampaye. Rwose ni indirimbo nziza kuva ku Nyenyeri z'Ijuru Kwaya, Inyenyeri z'Ijuru Kwaya. Iyi ndirimbo katuyitangire neza ku mahoro. Ndayitura abantu mwese, abantu mwese mutuye za Burundi, nyituye abantu mutuye Rwanda, batuye mu Kongo. Habari, habari. Inyenyeri z'Ijuru Kwaya. Uyu ni umwamarayika se? Uyu ni umwamarayika? Ehe, ni indirimbo nziza iyo bise Ibisonga, Ibisonga. Uzaniye 1/10, 1/10. Bati: "Nkuzaniye 1/10." Batangira bavuga ati: "Imana, nkuzaniye 1/10." Utanga 1/10 ariko. Uye umutungo w'ibyo wampaye. Ati: "Nzanye 1/10 ngikuye mu mutungo w'ibyo wanyimpereye." Uzaniye 1/10, 1/10, kuko mu byo wampaye aricyo bansabye kuguha. Ati: "Mu byo wampaye nicyo wansabye ngo nkwihere." Mbere yuko ucakira mwami nyemera. Dore ngo barazamura amarangamutima di. Mbanze nature. Mbere y'uko ucakira mwami, nyemera manze nature mu by'ukuri. Kuko hari igihe nigeze mba igisambo, maze ngira ubugugu ku mutungo wampaye. Ngati: "Nyemera nature kuko hari igihe nigeze mba igisambo ku mutungo w'ibyo wampaye." Hehe, ntabwo natanze 1/10. Wowe uragitangaga mu by'ukuri? Ibyo ntunze byose ni ibyawe, nanjye ubwanjye mwami nduwawe. Ngati: "Ibyo ntunze byose ni ibyawe, kandi nanjye ubwanjye ndi uwawe." Mu by'ukuri ntitukishuke, ntitukishuke. Mu by'ukuri ibyo dutunze byose ni iby'Imana, kandi natwe turi ab'Imana, sibyo ariko? Ntacyo mfite ntabwo icyanjye, kuko byose ntunze ari ibyawe. Nta kintu na kimwe ngo mfite nakwita icyanjye, kuko ngo ibyo ntunze byose ni ibyawe. Indirimbo nziza, Ibisonga niko bayise mu by'ukuri. Ibyo ntunze byose ni ibyawe, ntacyo ubwanjye mwami Ndi uwawe. Ntacyo mfite ntabwo icyanjye, kuko byose Ntabwo ntacyo mfite nakwita icyanjye, ariko twumva abantu bavuga ngo ibintu byanjye, inzu yanjye, imirima yanjye, hehe. Ntunze ari ibyawe. Tuzane 1/10 n'amaturo bishyitse. Natwe tuzanye 1/10 n'amaturo bishyitse. Ororerwa imigisha ivuye mu ijuru. Tuzane kimwe. Mwakoze, mwakoze, mwa basore mwe. Tugomororerwe imigisha ivuye mu ijuru. Tubizanye bishyitse kugira ngo tugomororerwe imigisha iva mu ijuru. Mu by'ukuri indirimbo ibaryohere, bantu mwese mutuye za Burayi, abapasiteri n'abashomesha mwese n'abareveranda mwese, indirimbo ibaryohere. Abadiventisiti umunsi wa karindwi, indirimbo ibaryohere mu by'ukuri. Bikeya cyangwa byinshi umpaye kuronka, Mwami. Bike cyangwa se byinshi mpaye kuronka, Mwami. Umpe kubigukiranukiramo neza. Uzampe kubigukiranukiramo neza mu by'ukuri. Undinde ko nagira Indirimbo nziza bise Ibisonga. umutima w'ubukungu ntabanga wa mugaragu w'umwami wamuhaye inka. Ibyo ntunze byose ni ibyawe, nanjye ubwanjye, Mwami, ndi uwawe. Ntacyo mfite nawe byicyanjye, kuko byose ntunze ari ibyawe. Ibyo ntunze byose ni ibyawe, nanjye ubwanjye, Mwami, ndi uwawe. Ntacyo mfite nawe byicyanjye, kuko byose ntunze ari ibyawe. Dusange kimwe n'icumi n'amaturo bishyitse. Nati turabiza mu by'ukuri 1/10 n'amaturo bishyitse. Mujye mumenya yuko ibyo mutunze ari Imana yibahaye. Mujye mukuraho 1/10 ndetse n'amaturo, mujyane mu rusengero, ababishinzwe babigereho, sibyo se? Tugomororerwe imigisha ivuye mu ijuru. Hehehe, kugira ngo imigisha iva mu ijuru imanuke. Ati tugomororere imigisha iva mu ijuru. Tuzane 1/10 n'amaturo bishyitse, tugomororerwe imigisha ivuye mu ijuru. Jean Paul, Jean Paul, Jean Paul, ndagusuhuje. Hallelujah. Chi, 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 chi. Chi. Hey. Hallelujah. Umwe kuri igisonga kizawushimira, gikiranuka muri byose kuri shebuja. Umunsi wo guhemba ibisonga byiza zagaragare mu bisonga byakiranutse. Hallelujah, hallelujah. Umwe kuri igisonga Indirimbo nziza bise Ibisonga. kizawushimira, gikiranuka muri byose kuri shebuja. Umunsi wo guhemba ibisonga byiza. Nzibutse ngo iyi ni korale iririmba bigacika, bigacika cyane, ibintu bikagenda neza mu by'ukuri. Zagaragare mu bisonga byakiranutse. Ni abasore mwe, ndabona musa neza. Umwe kuri igisonga kizawushimira, gikiranuka muri byose kuri shebuja. Mbibutse ngo mwebwe mumaze gukora subscribe, God bless you. Umunsi wo guhemba ibisonga byiza zagaragare mu bisonga byakiranutse. Ati nzagaragare mu bisonga byakoze iki? Byakiranutse, byakiranutse. Inyenyeri z'Ijuru group cyangwa se kwaya, Inyenyeri z'Ijuru kwaya, ni nka guco yaririmbye indirimbo iyo bise Ibisonga. Mu by'ukuri rwose ndagusuhuje, nongeye kugusuhuza ubwa kabiri. Mu by'ukuri weho nibwo bwa mbere ugeze kuri channel ya Ivan Official, ntupfe kuyivaho udakanze subscribe. Bye bye, bye bye, bye bye, katwongere tubonane ubutaha, bye.